numwana niwe niwe wasigayemo yampaye numwana w'ikipe jamari ntabwo nabyemera ko umutoza azana squad ye amakuru nabonye yazanye squad ubundi yifuzaga gukubura nta numwe nta numwe usigaye nta numwe nasize noneho aba batoza baba bafite abantu b'inshuti zabo ntabwo ari ubuyobozi baba bafite abantu b'inshuti zabo no muri komite ya Rayon Sports none umuntu umwe w'umureyo utandimo no kumvikana n'iyi komite iriho aramubwira ati mu bantu birukana nuko reko umwana akora kuri Jamal aturameye urana amaraso y'ikipe ati udakora kose Jamal ntavuga ati abandi bagiye Jamal ntagira amatiyo Petit Jimmy uzamubona ahubwo umuzamuri urwego rw'imitorezo cyane atari ko numwirukana urabukoze urishakira ishyamba aho uramubona Dolphe kuko abamukunda ni benshi bakora ku mana urabona ariko urabona mucyo Didier Julien nibyo na kazungu twari uyu ni Ganijuru Eli wakayobe umunyabugesera wawe sha urano umukinyi wariyo kazusi namukweretse mu ifoto ariko umwana wa Prince bakinana muri yare y'abatu yabantu Ganijuru ni ni yagarutse mu rugo yakiriye muri rero yagarutse mu rugo wari uri muravuga uti Jamal Jamal yari kwe kuri ishyamba ry'ubusa oya ntago yari gukora ikosa umuntu baramubwiye baturamenye baramubwiye bati niba ushaka kureba kurwanya siga urengana kana Jamal oya niyi squad kuyibona mo Jamal none ahangange aka kantu ngiye kuvuga nk'umurenge ino squad kuyibona mo Jamal kuri iriya bench bicaye batonze umurongo ni abakozi byonyine bicaye batonze umurongo bari gutoza hariya bicaye kuri iriya bench yihuye nabonye ni abakozi ba Rayon Sports ariko uteye akajisho ukareba Jamal ufite ubona ko Rayon Sports ihagarariwe kuri bench n'umukinnyi warakinyemo neza ubundi wongere kuri icyo kuko nuvuga ngo nuva mu Vladimir yabaye umuzamu wayo ariko ntiyabaye umuzamu mwiza ntabwo yabaye noneho ntiyanayirangije n'umukinnyi muri reyo ko iburayi bagomba kukana ko baba bagakeneye uragira utyo usange uyu munya Scotland n'inde Darren Fletch niwe umuyobozi wa siporo uribuka ya match y'impaka y'i Nyamirambo ya 2-1 iraba ntiba iraba ntiba uribuka igitego cya Jamal nari kuri izi mikoro Jari kakajya avuga tukazungu yaravuze ngo iraba yayise ngo iraba ntiba ko ari nziba tutemera ko match zabo iriya match iri muri match zazamuriye igikundiro Jamal mwise neza Jimmy igitego cyapo niki muri metero nka mirongo ndora rawukurikira ndora raweba arirambura ukuboko reka da banza ariho yavugiye ku rutu umugongo harimo akantu kiwa ariko ibyo navugaga Jamal kuba muri no kuri no bench ya Rayon Sports automatically Rayon Sports irahagarariwe icyo ni kimwe icya kabiri Jamal njyewe nta nubwo ari isura ntifuza kuzongera kubona mu mupira w'u Rwanda isura ya telefone umuyobozi yicaye hejuru Yosefu ari guhamagara kuri bench iba mu mupira wacu njye ntakunda y'abayobozi guhamagara abatoza kuri bench ku munota 40 igahe bashyira mu gitutu ariko rero ntibibaho deyo oya ari cyo byabagaho hariho n'igihe umuyobozi yamanukaga apana noneho no kujya kuri bench muri mita gacinya ntiyanyanyagira kuri vestiaire bakina narya ni Rivers akanyanyagira muri ubundi ariko nanyi yumva gacinya birashoboka ko ntari kwambuka ikibuga aya ariko nari kugera hari yagiye yiruka hari yarari kibakije Masudi igihumbi cyamuteye umujinya ni kimwe yaramuga turaho mu mukino ubanza wapanze ikipe nabi ibiryo abadefenseri ngo batatu Savio nakina 11 nakina gatatu reyirya 2 muri Nigeria babyumvikana ko atari bwongere ko ni ibintu batazi batitoje bira bisaba ngo bibatoze utabona konta abikora ukagira ngo aratomboza konta arabikora bikabagira bikoze atarabikora ariko ngo bakanye urabizanye ngo urabona ngo abadefenseri batatu ngo Savio hano ngo Obama ngo hano kuri karindwi ariko ibuka ko uri perezida umva se kija kuvuga mbere yuko match iba bakora n'inama nijoro cyane ivuga ngo Prosper araha gacinyaraha iyi mikino rero abakinnyi bacu yabagoye batazi yihorere kandi bajya kubivuga bashyize n'icyumvizo mu mukinnyi ibi bintu umukina bimeze bite bati biratuvuna ntitubizi barabatira umutoza bakinisha icyo ibyo bamenyereye abadefenseri bane bisanzwe bati umutoza ati nibyo mukiye babona liste ni yayindi nasi icyo gihe icyemezo kibikiye ntacyo perezida ari bukore birumvikana kuko yabyanze yapinze ibyabo yego ariko se noneho muri mita ko nta cyerekezo cy'uko Rayon Sports ishobora gutsinda none perezida arajya gukora iki kuyoboye umukino ako kanya ni umutoza aho ndi gacinya nari kuba nicaye hariya
ndimo ndandikira secretary wanje mvuga nti nyandikira kabaru rwandiko rwihutira match irangira baruwa ayaha ruberu hari runasinye ruteyokaje ndimo secretary avuyemo twara mugira inama twara muganirije yanze kumva avuye baruwa wita umutandika baramenyura oyi mutoza ari umu president uragoye hari giye sekafa ya 2004 sinzi cyo cyabaye ari umu president wa Musanze nakunze icyemezo nubwo benshi bakigaye numujinya komuna ta 74 yirukana seninga iruka aho kugira ngo babaza aho kujya ngo ujye kuri bench ujye kumutuka kuri bench ubwira ngo ukore mwirukane Kagame hari giye yamanukaga oya hari rye muri cyane ntabwo yamanuka kuvuga n'umuntu sinzi cyo cyabaye oya reka ngo yamwe urundi rugero urakuntu umupira ubabaza muri cyane yabereye Kigali akorwa makosa ureba wowe uratse mwereke muri cyane yabereye Kigali amavu amaze kurya bine bya Maroke muri mita His Excellence yahamagaye De Gaulle iyo foto sinzayibagirwa ko ninjye wayifotoreye De Gaulle agenda televi ruhande rwa His Excellence aramwumva mu masegonda nka 30 yakurikiyeho De Gaulle yanyanyagiye mu kibuga ajya muri vestiaire agarutse deze mu mita ntana cyo cyagiye ariko nago yanjye nago ibyo ibyo president yakoze icyo gihe nabarabiburayi ari inyabya akajyaho bamwira icyayi isima akayipiga ngerewe ndi kuri kote yuko Jamali arahuza inyungu z'abareyo n'inyungu z'abatoza kuko hano Jamali nawe ni umureyo muri we mu maraso rero siporo ntiyagambanira reyo ntabwo ni Jamali mu magambo y'amakeya ntibakumva yashyamiranye n'umuntu Jamali ndi ngo batamye kandi kazu ifoto mbona uretse no kugambanira reyo atakora mbona no kugambanira abatoza bagenzi be Jamali nta bya bishoboka Jamali ni yigira amagambo makeya ntabwo amuza nayo mafuti cyane aracecece ntiwamenye icyo atekereza n'icyo wabuga ni nana byita icyari ko ari ubona umutoza ni muto ha bari sanse se ubona ko nta fiye bafite yo kwiruka hari umusimbure cyangwa ba ntimwemerera ari ugasanga niba nabyita icyari niba nabyita ko kutasu nabyita ejo ni umutoza atumvira umukuru wabyita iki afata bwo kandi umukuru aramurusha oya ni icyari nta kindi bijya kubishakira kuri ni ishyari ishyari nabonye rifatana n'uburyarya ni nacyo kibazo ni ishyari ari impanga ishyari ni ishyari urumva amufite ishyari bivugwa urumva aramuhisha yuko atamushaka ati yahura na shebuja akamubwira ibitandukanye urabona erega jyewe mugira inama ntanyumva urumva aramuterekeje na bose hejuru kandi yamugarukaho umuntu umwungiriza mwiza umwungiriza we mwiza bikaba ibibazo so ariko Jamali ibyo ntiyabikora amakuru nkesha Faustin nuko yambwiye ko imyitozo ngo yatangiye saa cyenda ikorwa n'abakinnyi 15 biganjemo abashya barimo Ndekwe Arsene Ndekwe yavuye muri Sigara Arsene wavuye muri Espoir Ganijuru na Mucyo Didier bavuye muri Bugesera na Amano wavuye muri Bugesera umunyezamu ubwo zaba ari uwa gatanu muri Bugesera n'ubundi ni uwa gatatu muri Rayon ati bamwe mu bakinnyi bashya ba Rayon ntabari bahari barimo Rafael Osaluwe Orise nani niteze kumubona barakora uyu munsi Orise arakora uyu munsi Ngendahimana Eric ntabwo yari ahari yasabye uruhushya bamuhaye ikiruhuko ngo afite ibibazo bya famiye ejo kuko ejo nagize amahirwe kuvugana n'umwari w'abayobozi ba Rayon Sports bari mbere yuko imyitozo itangira arambwira ati Eric yishyuye yose Eric yafite yose Eric arayafite hirwa Dodie nawe ntiyari ahari nino presha kazungu wenda tutahita adakomeye atarakomeza cyangwa se banzoze nkwere hirwa Dodie nawe ntiyakoze kongera abasanzwe barimo ba Blaise barimo Ndizeye Samuel Musa Esenona na Mico na Medi imyitozo nyine yabo n'abatoza hari ingingo na Rwaka nta mutoza w'abanyezamu Vladimir Waruhari nta na kit manager Waruhari Vladimir ari Burundi ko barimo kwitoga imikino cyane biganiro ngo abareba baramwishimiye cyane yarariyo biganiro yari yabimbwiye ariko yararisomye harya taburi yararibasha kare nubwo nadaheruka gucuranga mu rusengero ariko nawe n'umwe mu bakuriye mu rusengero muri mu misozi miremire ntiyakora ikosa ngo yaba arahari ntabwo ari bose tibeshe ukagira ngo wenda nk'abayisilamu tibeshe nk'abayisilamu hari abaguye barerura
kabenshi muri bo bakuri mu nsengero ariko hanze ariko harabageze kigali baragwa bari antawe mbona hakabaho naba kibirimo neza akaba nabari hagati mu hagati antamba mbona arimo hagati usanga abo misozi miremire ari bice bitatu harabaguye barerura eh